Red Blue JD. Ubuzima bwiza, ifunguro rinoze, ubuzima buzira umuze. Ifi ni rimwe mu mafunguro atandukanye kandi akundwa na benshi dusanga mu mahoteli, mu maresitora, mu ngo z'abantu ndetse n'ahandi hategurirwa amafunguro atandukanye. Bahaye ikaze mu mwanya w'ifunguro rinoze, ubuzima buzira umuze muri weekend inoze, aho kuri uyu munsi tugiye kwiga uburyo bateka ifi kinyafurika. Ni ifi yiswe tilapia maridad with matoke, byumvikane ko ari ifi tuza kurisha igitoki. Ni ifi rero tugiye gutegurirwa n'umutetsi akaba na chef de cuisine wa Remigo Hotel Osiri. Nimuciye kwenge ndi Isabelle Dusengimana. Mu gutegura iyi fi kinyafurika ukayitegura ikiri yose, by'umwihariko ukenera iyo fi ikiri yose, ugakenera kandi soya sauce iza gutuma iyo fi humura neza, ukenera tangawizi, ugakenera tungurusumu, ukenera kandi vinegre, ukaza no gukenera amavuta yo guteka. Ibyo byose iyo umaze kubibona uratangira noneho ugasiga vinegre kuri yafi, uyishyira ku isahani ugasigaho vinegre. Vinegre wamara kuyisukaho ugasukaho na ya soya sauce ukayisiga impande zombi, warangiza ugashyiraho tungurusumu nayo ukayisigaho neza. Iyo umaze gusigaho tungurusumu ushyiraho kandi na ka gatangawizi wabanje gusekura ukayisigaho neza, no kugira ngo uze kwishyira mu mavuta iziri ibyo birungo kandi humura neza. Ariko mbere ubanza kureba koko niba ifi wayikoreye isuku neza, wayogejemo imbere, wakuyemo imyanda y'imbere, ikaba ari ifi yuzuye ariko ari ifi ugiye kuyiteka. Iyo umaze kubigenzura byose ufata yafi, ku ruhande wafashe ipanu cyangwa isafuriya ukayishyiramo amavuta ahagije, ukayishyira ku ziko amavuta yamara gushya rambikamo yafi. Twibutse ko ari ifi tugiye guteka ikiri yose, ntabwo uri buze kuyigabanya cyangwa se uyikatamo ibipande. Iyo fi yirambike muri ayo mavuta yahiye, ushane ku muriro uringaniye, utegereze uze kuza guhindura. Komeza witegereze neza ku buryo igihande kitaza gushirira. Nurangiza ku ruhande twabwiye ko iyi fi tuza kuyigaburana n'igitoki, ufata isafuriya cyangwa se ipanu nayo ukayishyira ku ziko, sukamo amazi y'ifi. Ayo mazi urategereza agashya, yamara gushya ariko ukagenda ureba ku ruhande ko yafi washyize mu mavuta idashirira. Isaba kugenda uyihindura neza ariko ku buryo itaza gushwanyagurika. Muri ya mazi y'ifi fata igitoki, igitoki ariko wabanjije gukorera isuku, nacyo ukiyegereze. Byaba byiza wabanje kugitogosa, ongera urebe ko yafi itaza gushwanyuka cyangwa ngo ishirire. Fata cya gitoki wabanje gutogosa ukirambike muri ya mazi y'ifi, nurangiza ku buryo bwa kinyafurika ushyiremo igitunguru, ushyiremo igitunguru gihagije. Nurangiza ufate indi panu ku ruhande usukemo amavuta ya olive, ni ipanu tuza gutekaho za mboga za epinari. Murabizi ko guteka ifunguro rinoze ritanga ubuzima buzira umuze hakenerwa indyo yuzuye. Muri iri funguro rero twatetse ifi, turateka igitoki, tugiye no guteka imboga. Uyu munsi turifashisha imboga za epinari. Maze gushyira amavuta muri iyo panu ukomeza gucunga ko rya funguro dutetse, ni ukuvuga ifi, itaza gushirira.
komeza ugende ureba izo nkono zose ukoresha tudutetse igitoki ifi ndetse n'isafuriya tujye guteka mu epinari mu gitoki ongeramo umunyu imaze kongeramo umunyu ucishamo ikiyiko kugira ngo wa munyu ukore neza muri iyo safuriya tujye gutekamo epinari shyiramo igitunguru nurangiza ukivange koresha ikimamiyo cyangwa se ikindi gikoresho cyabugenewe mu kuvanga uvange icyo gitunguru kugeza gihiye iyo igitunguru kimaze gushya fata za mboga za epinari wabanje gutogosa ni mu gihe wifuza kurya ibiryo birimo amavuta ukazisuka muri icyo gitunguru cyamaze gushya nundi ukavanga komeza uvange kugeza ubwo igitunguru kivangiye na epinari hanyuma wongere urebe ko yafi yahiye ukoreba ko yahiye urayihindura ugahindura uruhande rwo hejuru rukajya hasi ugategereza ku buryo impande zose ziza kugaragaza ko zahiye garuka kuri ya safuriya dutetsemo epinari komeze uvange kongeramo ifu ya poivro ukongeramo umunyu kugira ngo bize kuryoha warangiza ukavanga mboga za epinari twababwiye kamaro kazo ku mubiri byaba byiza rero witabiriye kujya uzikoresha mu mafunguro yawe buri munsi tegereza akanya gato zishye ubundi ziterure ku ziko ukurikizaho kandi gukora isosi isosi tuza gukora hano ni isosi ya kinyafurika nituvuga kinyafurika wumve ko ari ya sosi dukoreshamo ibirungo dusanga n'ubundi mu rugo iwacu fata amavuta yo guteka usuke muri iyo safuriya tujye gutekamo isosi ni isosi tuza kurisha yafi twibutse ko ari tilapia maridadi w'ifu matoke n'uburyo uteka ifi ikiri yose tukayirisha igitoki muri iyo safuriya tujye gutekamo isosi shyiramo igitunguru tegereze kize gushya shyiramo igitunguru gihagije na cyane ko igitunguru ari cyiza ku buzima bwa muntu igitunguru iyo umaze kugishyiramo shyiramo na tungurusumu komeza uvangavange ufate isosi y'inyanya mu buryo wamaze gufata inyanya ukazihata ukazikatakata ukazikuramo isosi yazo isosi y'inyanya uyisuka mu gitunguru ndetse na tungurusumu umaze guteka hanyuma ugategereza ongera ujye kuri ya safuriya dutetsemo ifi ubona yahiye uyikure ku ziko ni ukuyikura muri iyo panu wayitetsemo hanyuma uyirambike muri ya sosi y'inyanya tumaze gukora irambikemo neza ku buryo ya mihore y'ifi itaza gutandukana uyubure neza muri ya sosi y'inyanya isosi twakoze isanzwe isosi igizwe n'inyanya igitunguru ndetse na tungurusumu maze gushyiramo iyo fi ukabona agasosi kadahagije ushobora no kongeramo ya mazi y'ifi utegereza gato iyo sosi igatogota ku buryo uza kurya ibiryo bihiye urabona ko igitoki cyahiye imboga za epinari zahiye ndetse n'ifi twateguye uyu munsi imaze gushya igikurikira rero ni ukwarura banza ariko kumva ko ya sosi y'ifi twakoze irimo umunyu uhagije ukumva udahagije nabwo ukongeramo gakeya sahane ugiye kwarurira hifi shyiraho agasalade k'igitunguru inyanya cyangwa se udukaroti ufate yafi uyikure mu ipanu wayitetsemo uyikureho yonyine irambike kuri iyo sahane hanyuma ya sosi ugende uyisigaho hejuru yayo genda ufate iyo sosi ishyireho hejuru y'ifi ku buryo biba bigaragara neza
ibiryo turya ibiryo bigaragara neza n'ako kamubiri ubyakira neza maze kwarura iyo fi kwikiza noneho kwarura igitoki igitoki nacyo ugishyira ku isahani yacyo uburyo riko bugaragara neza warangiza za mboga za epinari ukazishyira hagati mu gitoki iyo umaze kwarura nk'umutetsi kora dekorasiyo iryo funguro atara igitunguru ugikate neza ku buryo bw'ikizeru ugenda urishyira hejuru ya yafi urangiza kandi igitunguru ugishyira hejuru y'izo mboga za epinari ugenda ushyiraho n'utunyanya ku ruhande dukase neza ku buryo bigaragara nk'umutako ku isahani ukurikizaho kandi gufata indimu burya indimu iba nziza mu gihe watetse ifi ni ukugira ngo wa muhumuro w'ifi utaza kugusigaraho iyo umaze gushyiraho indimu kuri iyo sahani y'ifi urenzaho twa perisiri ngiryo ifunguro ry'uyu munsi mu mwanya w'ifunguro rinoze ubuzima buzira umuze reka mbashime mwese mwakurikiye uyu mwanya w'ifunguro rinoze ubuzima buzira umuze dushimira kandi n'ubuyobozi bwa Remigo Hotel bwadufashije gutegura ifunguro rya none genaliza pere dusenge imana dukomezanye n'ikiganiro weekend news Red Blue JD.